reka ngu kandi nkwifuriza ibihe byiza wowe uri kumwe natwe aka kanya reka tuganire kuri bimwe mu bintu bikunze kuvugwa n'ababa bahumeka umwuka wa nyuma ese baba bavuga iki ibi biteye amatsiko kuko nawe hari igihe iki gihe kizakugeraho nyuma y'imyaka myinshi yita ku barwayi dr shoshana angilayida w'imyaka mirongo ine n'ine y'amavuko umuganga w'inzobere mu buvuzi bw'indwara z'imbere mu mubiri yagarutse ku magambo akunze kuvugwaho cyane n'abarwaye baba bari guhumeka umwuka wabo wanyuma basigaje igihe gitongo batabaruke basigaje akanya gatongo bapfe yagaragaje ko iya benshi muri bo yararwaje babaga bagiye gutabaruka ngo bakundaga kuvuga bati si marana igihe gihagije n'abantu nkunda narakoze cyane ntirengagize ubuzima bwanjye nahaye icyuhe ubwoba buyobora ibyemezo byange iyaba narabaye intwari cyane mu bihe nabaga mpanganye n'ibibazo cyangwa ngize amahirwe nitaye cyane ku hazaza ntirengagize ubuzima bwa none uyu Dr shushana angileida yavuze ko kubaho ubuzima bwiza bisobanuye kwiyumvisha ko igihe kimwe ubuzima bwawe buzarangira ati kumva ko ubuzima buzarangira bituma ubaho ubuzima bwa none kuko aba aribwo bwonyine ufite uko niko kuri kwa twese mu buzima bwacu nonaha nicyo gihe cyonyine tuba dufite yavuze ko kandi kugira ngo abantu birinde kuzahura no kwicuza mu bihe byabo bya nyuma ngo baba bagomba kwiyumvisha ko batazi igihe cy'iherezo ryabo kandi icyo bafite gishobora kuba kidahagije yavuze ko umuntu akwiye guhora yibaza ibibazo bikomeye nko kumenya uko yakoresha igihe cye neza ibingenzi mu buzima n'ibindi ati ikindi ni ugutekereza ko ahari hari igihe kizagera ukaba utakiriho waba ufite imyaka makumyabiri waba ufite imyaka mirongo itanu cyangwa mirongo inani cyangwa uyirengeje ibyo bizatuma ubaho mu buzima neza kuko ubaha ubuzima bufite igisobanuro n'intego Dr shoshana Angleida yagiriye inama abakiri bato abagira inama yo kurya indyo yuzuye bagakora imyitozo ngororamubiri ubwo ni siporo mu buryo buhoraho bakirinda kandi ibintu birimo kunywa itabi inzoga nyinshi n'ibindi bikorwa byangiza umubiri ibyo kandi bizatuma ubona igisobanuro gikomeye mu bintu bito bito bituma abantu bishima Dr shoshana Angleida yagaragaje ko ibyishimo bikwiye kuba amahitamo y'umuntu niba ushaka guhitamo kwishima izi nama ze wazikurikiza nitwa esikafifi ujye ukomeza ubone natwe kuri iyi cano tuzajya tuganira byinshi nk'uko bisanzwe kandi imana iguhire muri byose iguha umugisha